Oya ko numva uzandya niba uri gimbwa. Ngabye nayirye. Niko. Niko. Nayirye bari bavya binda barivugisha ngo nayirye ngo utambwiye ko ari imbwa. Eh. Yikarange. Eh. Nsange wazaharuye washizemo ikirungo. Nyine tega amatwi. Ugati bona pete kandi ni imbwa. Uyiryo bizi ko ari. Tega amatwi cyo ndi kukubwira. Nayirye. Ko niba uri gimbwa numva uzandya. None se nyobe kuri na uri imbwa nk'izindi bimwe. Nabwo ngo ndamutse. Nemeye ko ndimbwa yishyira mu bantu bazaribwa. Ubwo ni imwe mu mbwa nzarya. Cyane kanze ngo hati ibazo nta kindi kigukwiriye kanze ndebe muri wa muzingo wanje. Pole pole ni ryari ushobora gufata umwanzuro kwiyahura. Chuti za Rwanda TV show amahoro nabane namwe. Muri aka kanya muri kumwe na Rwanda afatanije na Pole pole kibisanzwe. Pole pole. Jamani. Mbaza nkubaze. Yego rwose nimbaza nkubaze show. Yes, nimbaza nkubaze show nkuko musanzwe muyigezweho na Rubanda afatanije na Pole Pole. Ariko mu minsi mike tuzabakorera iki? Tuzabazanira abatumirwa bandi bari aho ngaho kabisa baje batubwira ngo tubazanira abandi bantu bandi bazi muri entertainment. Yeah. Bazi barahari twakoze rutonde rw'abantu tuzagenda tugeraho bakaba ari bo muzabona hano imbere ya kamera mu bihe bigize gute. Bitandukanye. Yeah, bitandukanye. Iyo mbumbuye no kubumbura no gupfundura no kugira gute. Cha gitabo cyayo kaya imeze nk'ibyaha imeze nk'iyaba persecute. Yandikwamo n'amakara mu 8 y'ubwoko butandukanye. Nyemera rero pole pole twiganirire nkwibarize akabazo k'amatsiko. Mu buzima bwawe. Ari gucika intege utangiye no gucika intege urangije. Ndavuga akazi. Yego. Wababazwa n'iki? Yacika indege nkarangije kuko iyo karangije uri ku expectinga nababazwa n'iki nababazwa nacika indege undi cyambabaza ni ugucika intege ugatangiye yasura akunda imba ngisubiza numva uri muraseka uri guseka iki kuvuze gucika intege by'akazi ibyo uvuza ni by'akazi nuko ni wacika intege ukarangije kandi tumenyereye ko abantu benshi bakarangije bacika intege abutangiye kuzana ibintu bindi ntamenye ibyo ari byo rero ubwo ubwo utangiye kuzana muturi tundi ariko byo ucitse n'ajye utangiye byaba ari ikibazo byaba ari ikibazo akubanza ari ikindi kintu wahishe imbere mana uyu muntu akunda kumbaza ibibazo behind ikindi kintu kiri behind ariko rero reka tuvuge namaze no kugutanga nanjye nageze kuri point waruriho umbaza namaze kuri nageze kuri point waruriho umbaza yego ariko nundi njyewe nsingiye kuri iryo jambo rivuga ngo nacika intege ncitse intege ngatangiye ni nacyo kintu cyambabaza yego aho waganishaga hose kuri point waruriho no kucyo watekereje nimba icyo nkeza ari cyo koko nundi nkigatangira ngacika intege byambabaza kurusha uko nacika ngasojeje yego ni koko biraryana gucika intege utangiye kurusha gucika intege urangije si byose pole pole ifu ni fuku isuka ni isukari niki cyatunga umwana Ifu ni fuku ubihuje. Isuka ni isukari. Ni isuka. Ni isukari. None sifu ntikomoka mu butaka. Ifu kuyo ntikomoka mu butaka. Kandi fuku ntivura bwaje. Igikoma ni gikuza umwana. Ifuku imariye iki umwana? Nakubwiye ngo. Ifu ni fuku. Ifu. Isuka ni isukari. Niki cyatunga umwana. Ni isuka. Ni isukari. Isuka se ibyo ifuku rero na mwana wanjye wanjye. Uretse gato, uretse. Mwana wanjye wanjye. Uretse gato oyi. Isuka wayivanga ni isukari mu karya. Najya guhinga cyangwa igahinga umwana wanjye ngasarura kandi. Na mirima ufite? Eh? Na mirima ugira. Ariko rwo si ifuku. Ah okay. Ubundi abanyarwanda n'abarundi barabizi cyane. Urumva isuka oya ifuku unyifurije ko mfite isuka yego nimba nayo unyifurije iyo suka nyigize yego ngo mfite n'imirimo igomba kuzahingamo aya ari byo rajya kunca uri umucuruzi nari byo rajya kunca injingo maze ngo reka nkwereke kuntu ufite isuka n'imirimo kaba nta maboko reka nkwereke kuntu ifu n'ifuku ariyo bya mbere yego uhere ku ifuku ubundi ni nkuru kwavu umva kandi tanje gufata ifuku akayoza n'urukwavu kugira ngo anshire damu kuko ifuku iraribwa sibyo kuba rero ifuku iribwa bivuga iki ufashe yafu ukayiteka mu bugari cyangwa umutsima ukazana yafu ukayibaga ukayiteka
warya kandi ushobora gusanga impamvu amagandi ushobora gusanga impamvu byabanje no kuncanga ari uko nje nta ifuku nta rinzi kwiribwa ifuku ari ivura na bwaje ganibaza impamvu kundi nyama kumbe wahereye ku mafuku umuntu wari ifuku murambwiza kuri ari ngo unyibukire ne story ikuno ngo bari kubaga imbwa muri iminsi none ariko nigeze mbona ko ricyagiranye ku kuri zanyaka bwana bateranye inama yimbwa yavuze ko iminsi yashize hari hateranye inama yanyazanyaka bwana kandi zatumijeho umuyobozi wazo igitaraganya ariko hagamijwe kwiga kukugenda ku mpamvu abantu barimo gushaka kwibasira imbwa cyane none zimwe muri zo zari bazagaza iti se twambuke tujye muri Kongo izindi hati have hari aho ntubizi ko nundi twaje aho duturuka ya ntuzi ko ari twe tubaryohera cyane atse tujye mu Burundi atse turajya mu Burundi inkuru utaragera y'u Rwanda na Burundi ntuzi ko ari bimwe yego rero umuyobozi wazanyaka bwana ari yaje ngira ngo ubikora amafoto acicikanye cyane yaracicikanye bari mu biziri mu nama zibaza ngo twakore iki ko tubona imishyo barimo kutugera ibyuma amahene inka byabaye kibazo nitwe bari kwadukira ngo ariko umuntu akegace gakunda kuzirya cyane buriya ibundi Nyagatare yego na Kirehe yego ka Kirehe ni wanyu oya Kirehe ni muri wanyu Kirehe ni wacu yego buriya umuntu wari ifuku nje mise numva kushobora kuba urimo kwemvetsa mu mbwa oya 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 ahubwo naye nkubajije nti bavugaga ko ahantu bakunze kuzigurisha cyane ari hehe mu mujyi wa Kigali Jiwe nabareka ngwiza kuri ahubwo mbaza abantu bazirya cyane n'abamotari kubera gukunda akaboga ka make none waravuze bakunda ngo bakunze kuzigurisha cyane hajya ni muri kenkayore hamwe hacururiza inyama ni muri kenkayore kenkayore cyangwa mu busheri ego muri busheri muri busheri ngo mu busheri ngo y'igikondo tsanga ni wacu tsanga ni wacu menya bara nazingaburiye ari impamvu ngira menshi yeah ariko ntuzarya imbwa utazabimbwa aya So reka nkubaze. Nagira ubwo bwamba mfite. Nengiye ukubaze. Nengiye ukubaze ryimbwa. Imbwa njyewe. Wa si mukaso naba nta ryimbwa ara. Nago naba ngezanga nta ryimbwa mana. Nje nkunda inyama urumva ku rwego. Nje nkunda inyama. Nkunda inyama ku rwego ruhagije. Nakabwa rero barinjye ni ukimenyemenye wana ibaze. Niyo nambi bona kari biri kubaga. Nikoza hirye urimo kuyikaranga nkasanga kuyikarayi. Amajanda yajugunye n'imirizo n'iki ko numvuzanje nayirya oya ko numvuzanje niba urigimbwa ngaje nayirya niko nayirya je bari bya binda bari bivugisha ngo nayirya ngo utambwiye ko ari imbwa yikarange nsange wazaharuye washizemo ikirungo nyine tega matwi ubwo ati bona pete kandi ni imbwa uyiryo ubizi ko ari tega matwi kende ukubwiye nayirya ko niba urigimbwa numvuzanje none se nyobe kuri nawe uri imbwa nk'izindi nyine Nabwo ngo ndamututse nemeye ko ndimbwa yishyira mu bantu bazaribwa ubwo ni imwe mu mbwa nzarya cyane kanze ngo hati ibazo nta kindi kigukwiriye kanze ndebe muri wa muzingo wanjye pole pole ni ryari ushobora gufata umwanzuro wo kwiyahura njyewe sinsho nkurikije ukuntu ninya urupfu yego nkurikije ukuntu ninya urupfu yego ahantu bavuga urupfu ndahatinya ahantu habereye urupfu impanuka gutyo ndahatinya kubona amashusho y'ibintu bijyanye n'impfu ndabitinya yego sinshobora kurusuzugura urupfu ngo nduca amazi bigeze ngeraho ngwishyira ntabwo nakwiyahura jamais ntabwo bishoboka impossible kabone nubwo abana bandeba ko nubundi umaze kwica abantu 200 ndi kubona ari njye usigaje ubona ari ikinogo cyo kwijugunyamo cyangwa se ari akandi kantu acide sifurika kwijugunya umva my friend nategereza ukazi ukabirangiza kuko wenda ushobora kuza wangira aho utari kuhari iki kintu nka usanga le possibilities zindi zo kuba narokoka ziturutse ku kantu gato cyane yego no kunkubita reka ntunandangize n'ubundi kumpita ukajugunya ariya ngo napfuye ugasanga hari umugira neza nkurubanye so nabimpamvu yo kwiyahura pole pole wakubwira ngo usubize muri gereza abantu bavuye yo vuba Titi Brown na Ndimbati wasubiza yonde Titi Brown na Ndimbati yego biga ngombwa ko ngomba kuvuga mu umwe usubira muri gereza na mvande ntawe kabisa ari Ndimbati yifungurije agacana ari marikorera yego ari Titi Brown yatangiye kubyina buriya nimbaraga fanta bamuguriye kamugeze mu mitsi urumva nimbaraga nyama bahungu bamwakije kamugeze mu mitsi yatangiye kwibyinira umusatsi nturamera ubwo se koko koko Ndimbati mutesha agacano ke Titi Brown mutesha akuna abantu bari kumwakira mu kubita magifti mbasubizeyo nabwira ubimbye ati mbabarira babarira none ukora icyo ushaka nimba ari njyana cyangwa nawe ugenda ufata ushaka ntawe najyana ari rusine na kibonke ninde ugusetsa cyane unsetsa yego ni rusine Patrick
kuko kraptoni kraptoni eh ah go boya ni huzuriye kandi koko umuntu agira umusetsa pe cyane cyane ako buriya ni Patrick yego gusa ngira na defu iyo namaze kumva ko umuntu asetsa kushobora gusanga ibintu byinshi avuga bitansekeje ariko ugasanga ngiye umusetsa ntashobora kugusetsa yego ni na defu ngiye aha ari uguseka no kurira niki kikorohera guseka no kurira yego n'ukurira bura ngiye kano kabimbwiye ngorira cyangwa useke guseka bishobora kungora ariko kurira igiye byamfata wenda reka tuvuge igiye byamfata kigoranye yego iki kinini cyaba ari cyo guseka yego ushobora guseka ukabona sinsetse ukabona ngo ndarutwa n'uwabahennye yego akumbwiye ngorira nahumbye rimwe nka humbye kabiri bwa gatatu nahumbura ndira ni irihe kosa uwo mwashakanye ashobora kugukorera ugahita umusaba ko yasubira iwabo hakunje navuze ngo asambanye nange nagendera nka sambanda sinamubwira ngo subire wanyu nga mwumvise munyumbere pore pore ndo je ni ko mbyumva bane nasa abana baje kwangara ngo namubwiye ngo natase barabara ndabatekera ndaba ndagira gute so kubazana mundi nawe yakora iryo kosa nka kimbiza ugasanga mfite abana bameze nk'abo rukwavu ndi ngo ndimo ndirukana abantu never asambanye nkabona nashaka kubikira nanye nasamba none ugiye kwa muganga bakagupima akagusangana ubwandu bwako gatera sida wagiye mu rugo ukabivuga cyangwa waciceka natuceka kubera iki mbivuze yahita ataha akansigira abana abyumve nawe yego nashaka ajya mbwira nzane agapima buri mugoroba bapima reko ntawe wayishyize nakoketse wenda ntago nsambana nako sekagapima kabarakeke ako bibaye natuceka nonese ko nundi ngibikundanye bigendana ari ndajya gutansigira abana ko nshaka uzikorera abana n'umuntu n'umugabo noneho pole bakubwiye ko usigaje iminsi itatu ku isi nicyo kintu wakora baramutse aho kwiba usigaje iminsi itatu kuri iyi si nange kuba ngo nakwiyahura kane nange kuba ngo nakwiyahura nkagenda mbere none kane intekeje ko kwiyahura mvuze ko kwiyahura ntabishyize muri bya bindi bya nakora sibyo ya ubwo rero muri iyo minsi itatu icyo nzi ko nagerageza nkagira umuryango wanjye byibuze akabona ko nabaye umwana mwiza akajya avuga ati disi buriya byumvagamo yari yabaye umwana mwiza birenze uko yari ari yego nose ko nta kindi kintu mfite kirenze icyo nabanga wenda bishime mvuge ngo nabikoza amafaranga y'abahana ayongera kuri konti urumva nose ubu nakora ikimana cyokoza nanone kubera ko bajya bavuga ko ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima yego nakwegera famiye ariko hakabamo n'ikintu cyo kwiyoroshya kuko warije tuba dufite amarere ugira ngo wende usigaje indi myaka igihumbi imbere yego ako umuntu yakubwiye ko usigaje igihe gito cyo kubaho ukonekitinga ibyo wemeraga n'ibyo utemera byose ukavutereka mbipfukama imbere mana koko nimba ari iminsi itatu nsigaje aho wajyanye ba bantu binungane nanjye uzakingura akaryango ninjire utagendeye ku byo nakoze mu isi uzaca inkoni zamba ugafata igihe cyo kuba hambo cyo kuba icyo kuba imbere y'Imana nuko uri kubana imbere y'Imana pe n'ubu ngubu bibaho ako nakaza umurego ese iminsi itatu nayikora iki nuko utakambira Imana mbati Imana mbabari nicyo gihe mbonye yarengize ngo udufaranga ufite waturya amenya ntayo mfishimisha ntayo mfite harafite se none ubaye hute nzi ubu ibihumbi bibiri naba mfite ubu ngubu mbabwa n'abana yatanye so nuko nta kindi cyo kumbaza rero wanyemera tugasoza ya uyu munsi rero ndabona ikirere kirimo kigenda gihinduka ego kugira ngo wenda tutaza kuva imbere kamera twirukanka bakavuga tatu ukuntu bavuye imbere ya kamera birwa nk'abasazi ego fitere mya abasazi bacyayikoresha ra oya sorry abarwayi abarwayi indwara zabo n'abantu bafite ibibazo by'ubuzima bwo kwanga gutyo tumeze nk'abantu nyine bagize trouble mentale kandi wenda bwo n'icyo cyaduteguje yego ahubwo bya byiza ko dusoza tukabashimira kugira ngo bajye bahora batuba hafi kandi banakore subscribe no gusharinga na comment ibiki byose turabikeneye rwose kandi rwose icyo kintu cyo kubisangiza inshuti ni ingirakamaro cyane dukomeza dugusuhuza inshuti zacu ziri mu Rwanda hanze yarwo hakurya y'amazi n'ahandi hose abadukurikira mwese turabakunda kandi twishimira ko tubona mutuzirikana mukatuba hafi cyane murakoze cyane amahoro y'Imana abane namwe asante sana pole pole.